FPR oye! Chairman wacu oye! Kandi urashoboye, ntituzaguterana mu guteza kwacu imbere. Ni wowe nta wundi. Murakoze, nejejwe mu mutima n'uyu munsi abanyamuryango twese twahuriye hamwe kugira ngo twishimire uyu munsi wo kwakira umukandida wacu twihitiyemo kandi w'ingirakamaro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nitwa Mujawayezu Irene, nkaba mpagarariye ababoshyi b'agaseke mu karere ka Ruhango. Nyakubahwa, dutewe ishema ababoshyi ba Ruhango na Muhanga, dutewe ishema nuko ubana natwe mu buzima bwa buri munsi, kuko twibuka ko ari we wateje imbere agaseke bwa mbere kakava ku giciro cya 500. Agaseke niko kaguraga mbere, ubu kaba kageze ku giciro cy'ibihumbi 5 n'icumi. Twibuka rero ko wagiye muri Amerika ukavuganira agaseke kacu, hanyuma abanyamahanga barimo Abanyamerika bakamanuka baje kukareba, bityo igihugu cyacu kikagwiza amadevize. Ni wowe nta wundi. FPR oye! Demokarasi. Ukimara rero kukavugira muri Mesizi mu karere ka Ruhango, tumaze kugira abashoramari baza kutugurira ako gaseke bageze kuri 5, nibyo kwishimirwa. Nyakubahwa chairman wacu, ndagukumenyesha ko kukavugira byatumye umunyaruhango umwe muri koperative yacu ahaguruka akajya mu Budage i Berlin, akazana igikombe kigakura u Rwanda ku mwanya wa 13 rwari ruriho, kikaruzana ku mwanya wa mbere. Ibyo ni ibyo gushimirwa. Kagame Paul oye! Sobanutse kandi urashoboye, ntuzagutererana mu guteza u Rwanda rwacu imbere. Ni wowe nta wundi. Ibyo byose ni wowe tubikesha. Ubu rero ndakumenyesha ko agaseke ka Ruhango kari muri bimwe mu birwanya ubukene mu gihugu cyacu. Ubu ngubu ababoshyi bashobora kwishyurira abana babo amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza, bamwe bageze no mu mahanga kubera ubushobozi buva mu gaseke. Ubu kandi amahoteli yo mu Rwanda ateguye neza kubera agaseke ko mu Ruhango. Iyo ugeze muri Marriott usanganirwa n'umuteguro mwiza uva mu gaseke ka Ruhango. Iyo ugeze kuri Muhazi uhasanga ubwiza buri mu gisenge Abanyaruhango bubatse. Ibyo byose ni wowe tubikesha, nta wundi. Ni wowe nta wundi. Nyakubahwa chairman wacu, ubu muri koperative yacu abanyamuryango 2 babashije kujya muri Amerika babitewe n'agaseke kubera ko wakavugiye. Abandi 2 babashije kujya i Burayi
muri abo babiri rero nanjye ndimo, nagiye mu gihugu cy'Ubuholandi. Twishimira rero ibyiza ukomeza kutugezaho kandi turacyabitegereje. Ntabwo turasoza kugushakamo ibyiza kuko tubikubonamo ubifitiye ubushobozi. Twishimira rero byinshi twagezeho. Njyewe uhagaze aha ngaha navukaga mu muryango uciriritse w'ubuhinzi buciriritse, tugakora umwuga wacu duhinguye. Kubera imiyoborere myiza byatumye natwe tujya mu makoperative, twishyira hamwe nubwo byari bigoye, ariko amakoperative yaradufashije n'ubuyobozi butuba hafi. Dukoreramo ubumwe n'ubwiyunge, ubu turi kumwe, turi ndi umunyarwanda. Twageze kuri byinshi bishimishije, birimo gutanga ubwisungane mu kwivuza, birimo twishimira byinshi, imiryango yacu imerewe neza. Nyakubahwa chairman wacu, ubu umugabo ufite umugore w'umuboshyi aranezerewe kandi arasusurutse. Nanjye rero uhagaze hasi nari nkwiye kuba mpahagaze, ariko kubera imiyoborere myiza, kubera ijambo wahaye umugore, nanjye mpagaze aha nshima ibyiza watugejejeho, kandi nkumenyesha ko tukuri inyuma. Itariki n'umunsi turabizi, intego ni ya yindi, ni ku gipfunsi. Igikumwe cyacu, ababoshyi, imiryango yacu, abagabo bacu n'abana bacu, igikumwe cyacu ni ku gipfunsi. Dushimira kandi uburyo waduhaye ibitaro byiza. Ubu ababyeyi bacu baranezerewe, baravuga ukuntu abacuze barifuza nabo kubyarira muri etaje. Ibitaro waduhaye i Kabgayi bibyariramo, bishobora kwakira abagore 400. Ubu b'abaturage b'abandi bahahandi mu misozi bose baruri etaje bakajya kubyara. Nyakubahwa warakoze, Imana iguhe umugisha. Nge rero uhagaze aha nanjye ntago nasigaye inyuma, kuko nabashije gutura neza, ndetse sinjye gusa na bagenzi banjye. Ubu ababoshyi tugeze mu rwego rwo kwiyubakira inzu zifite ibisenge nk'izo wagiye unyuraho hariya muri Muhanga. Natwe ntitwasigaye inyuma, turi imbere mu iterambere nk'abandi bakozi bose. Tunejejwe kandi nuko tugiye kugutorera iyi manda yindi, kandi twifuza ko tuzubaka n'inzu zigeretse, kuko tuzi ko udushyigikiye kandi ntacyo tuzakuburana. FPR oye! Demokarasi. Chairman wacu oye! Usobanutse kandi urashoboye, tuzagutora mu guteza igihugu cyacu imbere. Ibyo twagushimira ni byinshi, nawe ubyiziho wakoze ku mugore, ariko twebwe abagore bo mu cyaro tunezezwa nuko tugera aho abandi bari tugafata ibyemezo. Nanjye ndi umwe mu baje kwishyirira ijwi kuri wowe muri convention. Ibyo nabyo ndabigushimiye. Ntabwo wa muturage waturukaga hariya hasi mu misozi wahingaga ubuhinzi buciriritse, ntabwo nari nzi ko nzamenyekana, ntabwo nari kugera aha ngaha, ariko nibyo kwishimirwa.
ubuyobozi bwiza bwawe rero buduteye ishema, niyo mpamvu twifuje gukomezanya. Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, nta wundi. Itariki ni ya yindi, intego ni ya yindi, igikumwe cyacu ni ku gipfunsi. Imana ibahe umugisha.